Shuti bene data bavandimwe bakundwa uyu ni wa mwanya tuganira ku ijambo ry'Imana abateze amatwi umubavu online ndetse badukurikira buri munsi buri kanya uko dushyize ibiganiro uyu ni wa mwanya tugenera ijambo ry'Imana nje kubaganiriza ku magambo meza y'Imana nagira ngo nkubwire ngo ibyo waba urimo byose ibyo urukora ubashe gutuza ujye mu mwanya umwe ubashe gukurikira kugira ngo tubashe kungurana ibitekerezo ntago tuba tuje kubigisha kuko hari icyo tubarusha ubwo tuba tuje gukomezanya kugira ngo tubashe guhamirizanya ku bw'ijambo ry'Imana iki ijambo ry'Imana itubwira kugira ngo aho umuntu aba yaraciye kandi we akahatambuka akaharenga ahatsinze kugira ngo uruhu hanyura muri iki gihe ubashe nawe kuhaca ubashe kuhanyura kandi wanyura udatsinzwe buriya iyo dukurikiranye amateka ya Bibiliya ijambo ry'Imana usanga kenshi dufite abatubanjirije aba batubanjije niho dukuraho icyitegererezo abatubanjije niho dukura imbaraga abatubanjije niho baduhamiriza neza yuko ibyo baharaniye bimwe babigezeho babonye Imana ikora mu buzima bwabo niyo mpamvu rero natwe nanjye nongeye kugaruka aka kanya bitewe n'uko araho nciye araho Imana incishije hari ibyo tubonye muvandimwe mwene data najya nkubwire ngo hari Imana ikora hari Imana iri mu ruhande rwawe hari Imana igushaka niyo mpamvu tuba tuvuga tubwiriza ubutumwa ku mashene agiye atandukanye kugira ngo tubahamagare kwegera Imana ese waba urwaye egera Imana ese waba uri mu bibazo egera Imana ese waba washobewe egera Imana ese wabona nta byiringiro nta handi wakura amahoro meza nta handi wakura ihumure usibye kuki usibye gusenga usibye ku ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana riraduhumuriza ijambo ry'Imana dukora rero mbere yuko dutangira reka tubanze dusenge data mu izina rya Yesu ndagushimye uri Imana y'amahoro kandi Imana igira neza Imana isumba byose ngushimye ubuntu bwawe imbabazi zawe kuturinda no kutweza wabanye natwe mu bihe bitandukanye waraturinze muri bihe bitambutse twabonye gukora kwawe twabonye imbaraga za twabonye byinshi hari abarwayi wakijije nubwo hari n'abatuvuyemo batashye Mana ndabizi ko hari igihe tuzahura Uwiteka Imana nyiringabo dukomereze muri ubugingo rero buri muntu wese nsengeye buri muntu wese uzatega amatwi iki kibwirizwa uzacyumva kizajya icyo gikora ku buzima bwe kugira ngo ahinduke tubashe kuba ibyaremwe bishya kandi tubashe kugira ibyiringiro bimwe byo tuzakubona tuze twizeye izina rya Yesu amen rero amazina yanjye ni yayandi ni Pastor Fanny ni ukuri ndabakunda niyo mpamvu nongeye kugaruka aha ngaha rero nje kugira ngo tugane ku magambo afite umutwe uvuga ngo ingaruka zo gufata ibibazo ukabitindaho ibibazo ukabitindaho hari igihe duca mu bibazo bigiye bitandukanye angaha ndavuga ingeri zose ntago nibanda ku gice kimwe ushobora kuba uri umujeni ariko hari ibibazo bikuremereye ushobora kuba wubatse hari ibibazo bikuremereye hari ubuzima bwawe bwite ku giti cyawe ushobora kunyuramo ntagire undi muntu ubumenya ariko iyo ubashije kubasha gusenga ukabasha kumenya icyo uri hurwana nacyo aho gituruka ubasha gutsinda buriya mu buzima umuntu arahaguruka akajya gucuruza ariko aracuruza ubwa mbere agahomba ariko akongera akavuga atahari narahombye ariko niki cyatumye mpomba birashobora ko igishoro wakiriye birashobora ko ayo wagombaga kugikoresha atari cyo wagikoresheje ariko iyo uhombye ubwa mbere ubwa kabiri ntago bikome byongera guhomba ahubwo uhakura imbaraga rero no mu gusenga turasenga ubwa mbere tukabasha kuba byo dusabye tutabibona ariko iyo dukomeje tukongera tugasenga tubasha kubona bya bindi ibyo umwanzi atwereka yuko bidakunda atwereka yuko nubwo twasenga nubwo twakora igi amasengesho iminsi myinshi bitashoboka yo ni amajwi ya Satani haleluya rero ingaruka zo gufata ibibazo ukabitindaho ntabwo ibibazo byose byaza ariko ugomba kwifata ukabigira ibyawe ntukemere ko ibibazo bibi byawe ahubwo ujye ubifata ubyereke Kristo ibibazo byose ugende uzamuke usenge upfukame usenge aho wicaye usenge wereke Imana rero Satani hari ingaruka zishobora kuba mu gihe cyo kuba witinzeho mu gihe cyo kuba witekerezaho mu gihe cyo kureba bya bibazo hari ibintu bishobora gutuma utindaho ngaho ariko kubera ko iyo utinzaho ngaho ugatinda ku kibazo nta kindi Satani azana usibye kukwangisha kumva yuko muri wowe ukiheba hari ibintu bigeze kuri bine ndetse bitanu bishobora gutuma ya ntekerezo imbi ipfuye umwanzi yabibye muri wowe igorana kugira ngo izavemo rero kandi akeshi akubibamo izo ntekerezo bitewe n'uko hari icyo watinzeho hari igihe umuntu atekereza ikintu ku manywa yarangiza akarara agitekereza ubu gacya
akagitekereza iminsi gashira ari 3 agigitekereza icya mbere satani aguci intege iyo aguciye intege abakwereka yuko nibyo utekereza kuzakora nibyo ugambira kuzakora nta mumaro nta n'umusaruro uzabona iyo aguciye intege aba yakurangije iyo aguciye intege havamo kwirirwa wigunze iyo aguciye intege habaho kwirirwa uvuga nabi iyo aguciye intege ubona abantu bose ari babi iyo aguciye intege akwereka yuko nubwo wakwiga ntacyo uzageraho iyo aguciye intege akwereka ugomba kwiryamira n'impamvu yo kujya gukora kubera iki ko satani yaguciye intege icya kabiri akwereka ko udashoboye iyo yamaze kukwereka ko udashoboye nk'uwo ni nka we yaguciye amaboko aguciye amaboko akakwereka ko nibyo wakora nta kintu na kimwe ushobora kubona mu musaruro kandi iyo uri muri iki gihe cyo kuguca intege akwereka ko udashoboye akatangira kukwibutsa akahise kawe atangira kwibuka ibyarangiye iyo no biriya byarangiye akakwereka ngo ibuka cyagire ko wabikoze kandi mu koko kuguca intege akeshi ahagurutsa n'iby'imiryango yawe yabayemo n'ibyaciyemo ubwo ngubwo aba ari umwanzi satani yamaze kukwadukira icya gatatu akwereka igihe cyo cyashize ntakwereka ibiri imbere akwereka igihe cyashize akwereka uko wizura umuswa akwereka akavukire yawe akwereka uko wakuze akwereka bakwanze akwereka uburyo iwanyu bagutaye akwereka aho waciye urorongotana arakwereka ariko ntakwereka yuko imbere yawe ari heza kuko ijambo rye baravuga ngo nakumenye ukiri urusoro ngushyiraho ko umuhanuzi uzanura amahanga ntakwereka ko yakumenye ukiri urusoro kubera ko ukijya mu nda ya mama wawe yarakumenye kuko impamvu yakumenye nuko yemeye kubaho kandi ukavuka ariko iza kuba itarakumenye wagombaga no kuba waravuyemo inda yaravuyemo ukaba utakibuka rero yamaze kukwereka akashitse kawe aba yamaze kukwica ntakwereka imbere uko niko imikorere ya satani amera aba yamaze kwangiza intekerezo yawe icya kane aguhuza n'abameze nkawe inshuti zawe genzura urebe inshuti uri kugendana nazo muri iyi minsi akenshi azaguhuza n'inshuti zifite ibitekerezo nk'ibyo ugasanga abantu bari kwicara mu mugani uvuga ngo ngo indushyi ziramenyana ugasanga inshuti zawe ni indushyi ziri ku rwego nk'urwawe ugasanga inshuti zawe ni abakene bari ku rwego nk'urwawe ugasanga inshuti zawe ni injiji ziri ku rwego nk'urwawe ugasanga inshuti zawe ni ba bapagani badashobora kuba bakwebwira babasha no kuguha n'ibyiringiro reka nkubwire ukeneye kugira shanjoma mu buzima bwawe ukeneye kugira shanjoma mu mibereho yawe ukeneye kugira shanjoma mu bitekerezo byawe ukeneye kugira shanjoma mu nshuti ugendana nazo ukashaka umuntu ukareba umuntu ukavuga uti uyu ndamwigiraho iki iyo ufite umuntu wese ufite icyo umwigiraho hari aho ugera tubona abakozi imana benshi bagiye bagira abantu bafite bagiye bigiraho bagera ku bintu bikomeye niyo mpamvu niyo tubwiriza ubutumwa twishingikirije ibyanditswe byera tubwiriza ubutumwa twishingikirije ibitabo bimwe na bimwe tuba dusoma ibitabo tuba dusoma bibasha kuduhamiriza iby'abandi baciyemo tukabona natwe ntabwo tuzanyeganyezwa haleluya rero nta kindi reka turebe iri jambo riri muri Matayo ibice byaho 13 ku murongo wa 25 haravuga ngo uyu mutwe w'amagambo uravuga ngo umugani w'urukungu n'amasaka mu masaka murongo wa 25 avuga ngo nuko abantu basinziriye umwanzi araza abiba urukungu mu masaka aragenda haleluya hari urukungu umwanzi yabibye mu mutima wawe hari urukungu rw'urwango umwanzi yakubibyemo hari ibitekerezo bipfuye umwanzi yakubibyemo nagiye nkubwira ngo haguruka aho ngaho umwanzi yagushyize yakweretse ko udashoboye nawe uremera yakweretse ko umugaye nawe ubona nibyo yakweretse ko ntacyo wageraho nabyo ubona ibyo nyinshi iterambere ryawe yishe ejo hazaza haleluya umwanzi yakubibyemo hari byinshi umwanzi yakubibyemo nshuti mwene data wowe mugabo nkurikiye wowe mukobwa nkurikiye wewe musore nkumi mwese hari ibitekerezo umwanzi yakubibyemo ngo nuko aza basinzire haleluya umwanzi ageze dusinzire akatwambura ibyiza umwanzi azasida dusinzire akaturoga barakuroze barakuzinze kuko wari usinze ntabwo wabaye maso baragucucuye bagenda bakuvuga amagambo ariyo n'atariyo nawe kandi ukemera iyo wumvise amakuru uyaha agaciro igihe kirageze uhindura intekerezo zawe kugira ngo amakuru ubwirwa ntuyaha agaciro nufata amakuru ubwirwa ntuyaha agaciro n'imana izabisira ibanga hari imana igisira ibanga igasiribanga ibitekerezo igasiribanga ibintu nagira ngo nkubwire ngo haguruka aho wari uri va muri ibyo wari urimo baro bakubwira
va muri ibyo umwanzi yagushizemo ukuremo ibyo umwanzi yakubibyemo ibyo yakubibyemo nta gaciro bifite igifite agaciro n'iki Imana yakuvuzeho gifite agaciro naho ugeze mbere yuko utinda kubyashize byakunanije menya kukiriho kandi uri muzima iyo umuntu agifite amaguru n'amaboko iyo umuntu agifite gutekereza aba agifite ubushobozi aba agifite ko ibintu byose yabigeraho nta hantu hamutagera nta hantu Imana itakura umuntu nta n'ahantu Imana itageze umuntu aho ngaho rero yagukura ngo umunsi umwe umugabo bita Mefobosheti ngo amaze kuba Dawidi amaze kwima ingoma aramuhamagara Mefobosheti yarafite intekerezo umuryango wabo kwa Sawuli amaze gupfa warashize yarafite intekerezo yibera ngo iro de bare kwa mwene Makiri yari akamuga muri we yari amaze kwakira ubuzima arimo yaramaze kwakira imibereho arimo ariko ngo arangije ubwo Seba yaje kumufata aramuzana ariko amaze kumuzana umugejeje imbere ya Dawidi Dawidi amaze kumutegurira ameza ngo bayarireho basangire asangiye n'umwami ntago yitaye ko akomoka mu muryango wari ukomeye wo kwa Sawuli ko Sawuli yayoboye Isirayeli ntago yitaye havuka kwavuka ko n'umwana wa Yonatani kandi Yonatani yabayeho heruba ku bushuti shuti mwene data hari igihe birashoboka ko tuvuka mu maraso aho ba data batigeze bagira ubushuti aho batigeze babaho neza bitwaye nabi baduhesheje isura itari nziza hari umuryango uvukamo ugatinya ku presenta hari ahantu uvuka ugatinya kuhavuga hari izina bakwise utinya kurivuga ufite igikomere cy'izina wiswe ufite igikomere cy'umuryango uvukamo ufite igikomere cya papa wawe ufite igikomere cya mama wawe ufite igikomere komere cy'uburyo bakubyaye inkuru kizira gukurikira kubera icyo gikomere cyarakwambukije kijya kikugendana uri mu Burayi uri muri Amerika uri muri Australia ahantu hose uri uri mu migabane itandukanye y'isi ariko uracyafite cya gikomere imibereho yawe ufite na karande ziguhambiriye zimeze nk'iziwo mu Rwanda hahandi nawe ku cyaro kubera icyo kuko ni ikintu kiri muri wowe n'intekerezo amaze kwinjira muri wowe ariko reka nkubwire nubwo papa atigeze yubaka ubushuti nubwo mama atigeze yubaka ubushuti ariko reka nkubwire Imana wamenye Imana ugiye kwakira igiye kukubakira amateka igiye kukuhindurira izina akira guhindurirwa izina akira guhindurirwa izina akira guhindurirwa imibereho akira guhindurirwa intekerezo akira guhindurirwa karitsiye akira guhindurirwa akazi akira guhindurirwa urugo haleluya urugo rwawe rumeze nk'urugo nk'urugo papa wayubatse urugo rwawe rumeze nk'urw'abasaza wawe urugo rwawe rumeze nk'urw'abaso wanyu ariko akira imibereho misha iyo mibereho ntandi tukurusibye muri Kristo Yesu usibye kuhaguruka karabagirana usibye kwibukwa n'Imana Mefobosheti ngo aranjaraza niki cyatumye Imana Dawidi yishye Imana ishira umutira Dawidi ku mutima abantu bakwa Sawuli Sawuli yaramuhize reka nkubwire Dawidi yaravuze ngo ntegura ameza imbere y'abanzi banje Imana izagutegurira ameza aho utatekerezaga Imana izakoresha umwanzi wawe akugirire neza ntiwite ku kahise reba icyo Imana ihivugana nawe mwewe ibi Imana yarahaye Sawuli gupfa Dawidi akima ingoma yaramuhigaga nuko nawe igihe kigiye kuza kandi dore kiraje kiranasohoye aho Imana igiye kwamamaza izina ryawe aho Imana igiye kugira ibyo ikora akira ubuhanuzi bw'umwaka akira ubuhanuzi bwa buri bw'iki bw'imbere bw'ejo hazaza akira ubuhanuzi bwa buguhindura ndatura ubuzima bushya kuri wowe ndatura imibereho mishya kuri wowe ndakura akahise kuri wowe ndakura intekerezo kuri wowe ndasira ibanga buri kintu cyose cyaguhambiriye kikwereka yuko udashobora kwikuraho va va haguruka bivemo bisezere ubigende seze inshuti zitagize icyo zikumarira seze inshuti zigustresa gusa sezera abaguha ibitekerezo bibi sezerera ayo majwi y'umwanza kubwira yasezerere kuko umwami Yesu arishoboye ngo nuko Dawidi amaze kumuhamaga yemeye hasigara Siba kugira ngo azavuga amakuru mwene data hari usigaye wo kugira ngo akubwire amakuru hari usigaye wo kujya kubwire amakuru hari umukozi Imana Imana ihagurukije ujya kubwire amakuru y'icyatumye usigara iyo makuru Imana ishaka kuguhishurira y'icyatumye uri aho ngaho hari impamvu uri muri urwo rugo wo ntago ubizi hari impamvu uri muri icyo gihugu wo ntago ubizi hari ibyo uri hucamo ntago ubizi hari impamvu uri huca muri ibyo bihe ntago ubizi ukeneye kumenya amakuru ukeneye kumenya amakuru ukeneye kumenya amakuru biho bikurwanya ukeneye kumenya amakuru biho biguhagurukiye ukeneye kumenya amakuru biho bigutera ukeneye kumenya amakuru inzozi urota ukeneye kumenya amakuru y'igihe wizuka budafite akazi keza ukeneye kumenya amakuru y'icyatumye ugumirwa ukeneye kumenya amakuru y'icyatumye ugumbaha hari ahantu bituruka hari ahantu biva ariko ukeneye ufite amakuru ukeneye ufite amakuru haleluya
hari umuntu ufite amakuru yawe uwo mushakashake mushaka ushaka ubwenge ushaka ubwenge bwo kubaha Uwiteka wishaka ubwenge bw'isi shaka n'ubwenge bw'Imana washakashatse abavoka bakuburanira ariko ntago byakunze ukeneye umwavoka ukeneye umwavoka mu buryo bw'umwuka ukeneye umuntu w'Imana ku buzima bwawe washakashatse muganga ariko ntacyo nigeze ahindura ukeneye umuntu w'Imana uza gakora kuri icyo kintu akakubwira amakuru y'ijuru haleluya Imana igusigarije umuntu umeze nka sibu ugiye kuvuga amakuru haleluya ngo arangije aragenda aravuga ngo hari umuntu waro wasigaye wo kwande wo kwa Sauli uwo nta wundi uwo ninde uwo ni Mefibosheti Mefibosheti ngo arakamuga Mefibosheti ntago yarameze neza ubuzima bwe ntago bumeze neza Mefibosheti yarasembereye yaramugaye nkuko umugaye ubukene bwabo bumuga ubushomere bwabo bumuga urushako rwabo urumuga urubyaro rwabo urumuga imibereho ahantu hose byabo bumuga kutagira icyo abandi bagezeho wowe kana ugishaka byabo urumuga ibyo byose umuntu wese amugaye mu buryo bugiye butandukanye hari ukumugara ku mubiri hari no kumugara ku mutima rero yaramugaye yarara ahantu irode bare hatazwe hadatekerezwa reka nkubwire Yesu w'i Nazareti Yesu wavuki Nazareti hatari hazwi hari hasuzuguritse uwo nguwo agahinduka umwami agahinduka igikomangoma uwakayobora isi agategekwa kandi niyo umunsi akaba akivuga ubwami bwe ntibukubitwa kudeta icyo ni cyo nkundira Yesu Kristo ubwami bwe buhora bwifuzwa uwo nguwo ni inshuti nziza uwo nguwo wavukiye hariya hatazwi ariko utarigeze witabwaho ngo abantu bose batekereza azi ari igihangange azagendera mu modoka zitabashwa azagenda avuga amashuri yize n'atize yagendaga n'amaguru yagendeye ku ndogobe uwo nguwo niwe ndiwo nkubwira uwo niwe uza agahindura ibintu uwo niwe uza ushobora guhindura ubuzima bwawe kandi bugahinduka haracyari ibyiringiro Yesu ashimwe cyane haracyari ibyiringiro nshuti mwene data muvandimwe mukundwa ntubivemo ushakashake Yesu Yesu ari ibintu ari bugiye guhindura ndumva afite amakuru yawe ndumva umwami Imana ampaye amakuru yawe ndumva umwuka yera ampaye amakuru yawe wowe unteze amatwi kandi undeba ndumva hari amakuru yawe ndumva hari amakuru Imana impaye ku buzima bwawe hari amakuru utaruzu hishwe ariko ugiye guhishurirwa muri kigari gicyo kugira ngo yahishurirwe haleluya ngo arangije yarakamuga ngo yibonaga iyo irode bare hari ahantu uri hameze nk'iro de bare urugurimo rumeze nk'iro de bare akazi ukora kameze nk'iro de bare urasuzuguritse ntuza agaciro kawe nta gaciro uhabwa ntabwo nubwo wakwambara nubwo wakwisiga nubwo wagenda muri veti icyo ari cyo cyose nubwo wakwicara muri biro nziza ariko hari agaciro wambuwe ukeneye kongera gusubizwa kandi ukeneye umuntu nka siba Imana yo mu ijuru ikugire neza Imana y'amahoro ikwagure Imana y'amahoro ikwiteho Imana y'amahoro ikugaruke Imana y'amahoro iguhagurukiriza umuntu ukubwira amakuru umuntu wese afite umuntu umubwira amakuru ariko ngo ikintu ushaka kuvuga za ntekerezo ndacyari ku ntekerezo ngo amaze kugerayo atekereje arebye neza areba meza areba uburyo ajya gusangira n'umwami yibuka kwa mugaye ese shuti mwana data wowe imibereho ubamo iyo wavukiyemo iyo wakuriyemo ntiyaba ikubuza gusingira igitangaza cyawe ntiyaba ikubuza gusingira umugisha wawe haleluya ntiyaba ikubuza gusingira aho ngaho ngo nuko arangira aravuga ngo jewe intumbi y'imbwa aravuga ngo jewe nk'intumbi y'imbwa najya nkubwe ntago uri intumbi y'imbwa niba Imana ivuze ngo baho ugomba kubaho niba aravuze ngo uzakuja n'ibikomangoma igomba kubikwicazaho niba aravuze ngo uzakugendesha amahanga uzagenda amahanga haleluya niba avuze ngo uzagutuza muri shato izahagutuza niba avuze ngo uzaba umukire ugurize amahanga we ntago uzaguza izabikora iyo abivuze niyo kwizerwa kandi izakomeza ibikore nubira cyabikora najya nkubwe ntiwisu uzugure haleluya birashoboka aho waburi itekereza ureba ibyo uruhunyuramo ureba aho wicaye ureba aho ukora ureba meza yawe wibuka aho wavuye wibuka aho waciye aho kugira ngo ucike intege ahubwo avuga ngo uracyakora ukora urejo n'uyu munsi uracyariyo haleluya Imana yacira cyari Imana ariko ndacyari ku ntekerezo zawe ziri hasi cyane ariko hari ufite amakuru yawe shaka kumenya shaka amakuru kuko amakuru nuyamenya aragira icyo kugezaho hari ibintu bitatu nshaka kuvuga wabona umusore waba wubatse uko ari we wese ibi bintu uko ari bitatu bishobora gutuma hari ibintu bimwe bibuza iby'umwuka kugira ngo bisohore cyo gihe ubifite kimwe kiragongana kandi undi yagombye kuzuzanya haleluya icyambere n'umubiri umubiri
urashukana umubiri uragorana umubiri uratubabaje umubiri wuzuye irari umubiri wuzuye gucumura umubiri urica umubiri urangana uyu mubiri umubiri icya kabiri umutima uyu mutima rero akeshi uyoborwa n'umubiri umubiri ushobora kureba ukararikira imodoka iyo ufite ukumva ntunyuzwe umubiri urarebuka kwereka yuko nawe hari ahandi wagombye akazi ufite katakunyura uwo ni umubiri kubera ko impamvu akazi wifuza akazi uba ushaka ibizafumbira wa mubiri ubukene kugira ngo uzagire amazu meza kugira ngo uzabe umutunzi uzarye neza uzambare neza ibyo byose ni dekorasiyo yo kudekora umubiri noneho umutima nawo ukararikira kujya hahandi umutima ukagushuka ukagushora mu bibi bijyanye na wa wundi icya gatatu ni umwuka w'ubugingo uyu mwuka w'ubugingo akeshi ujya unanizwa n'ibintu uko ari bitatu umubiri aho ushaka kujya iyo watangiye kuyoborwa n'umubiri utangira guhindura demarche iyo watangiye kuyoborwa n'umubiri utangiye guhindura imvugo iyo watangiye guhindura umubiri nibwo umubiri wawe utangiye kuyoborwa n'umubiri utangiye gutegeka imyambaro ukakwereka niba utagombye kwambara utangiye kuguha kwifuza ukararikira aho niho uhiramo no kuba ugira ishyari ryo kwica abantu umubiri ukwereka ko umugore mu bana atakigezweho mwarakundanaga ukimutereta mufiansa baramuhaga karabo waramusohokanaga keshi waramukoraga byose ariko noneho wamara kumva umubiri wawuzuye ukumva uwo mugore ntago mukigendanye kumva uwo mugore ntago mugikwiranye uyu mubiri wowe wa mugore we ukwereka yuko ugeze mu rugo urugo warwifatiye ugomba kuyobora ibintu byose ari ibyawe ukirengagiza ko urwo rugo rugezemo hari uwo warusanzemo kandi wasanze afite ibyo atekereza usanga ari ibyo akora imana yaremye umugabo imurema ari umuntu kandi murema yuzuye ariko hari ikintu kimwe cyari kituzuye muri wo ni ukuvuga ngo ibintu byose yari abifite ko Imana irema umugabo yamuhaye ubutunzi yamuri yari yarafashe Edeni iyimezamo buri giti icyo ari cyo cyose kandi cyiza ishyiramo imbuto nziza ishyiramo amabuye y'agaciro ariko ngo ntabwo yari yuzuye kuko atarabona umufasha umukwiriye yari afite ubutware bwo gutegeka ategeka inyamaswa yita amazina tubona Adamu yarise amazina inyamaswa zose n'ibiti byose tumva amazina yabyo ni Adamu wabyise haleluya ariko ngo Eva amaze kuza muri we yumva arishimye nicyo cyatumye arangije avuga amarangamutima aravuga ngo akanaka arakomara yanjye nakagufwa mu magufwa yanjye azitwa umugore kuko akuwe mu mugabo uyu nguyu adaza ubwo arabonye Eva wa mugore we menye icyakuzanye muri urwo rugo ntago waje kugira ngo utege ku mugabo ntago waje kugira ngo umwigizeyo ntago waje kugira ngo umuze gufata ibyemezo ntago waje kugira ngo umukureho inshuti ntago waje kugira ngo umwangishe na famiye waje kugira ngo wuzuze ibituzuye muri we hari ibituzuye ariko ibyo ngibyo wowe mugore biragusaba kugira ngo umenye icyatumye ugera muri urwo rugo numenye icyatumye ugera muri urwo rugo uraba muri urwo rugo kandi wubake divorce zirarangira ntago ruvuga ngo nanjye ndishoboye nanjye wanshatse nkora niba warakoraga washoboraga no kuba wakwigurira inzu wagomba kuguma iyuri washobora kuba wakwigurira imodoka ikintu cyose warakibonaga wagomba kuguma iyuri rero ngo abari babiri yabahinduye umwe Imana yaje yaguhuje n'uwo mugabo muri urwo rugo kugira ngo mubashe kuruhindura mu rugira ijuru rito nimurangiza murere abana bazabasiga ariko mugasigarana Haleluya. Imana wowe wa musore we wa mukobwa we mwe muteretana mukundanya urukundo hari impamvu hari ibyo mucamo hari ibyo mwumvikanamo ibyo mutumvikanamo ariko ugomba kwirinda kugira ngo umubiri utakuyobora umubiri ujye kuyobora ukakwereka yuko uyu muhungu ugomba kumubenga kuko adafite amafaranga uyu muhungu ntateye nkuko ushaka uyu mukobwa ntabwo agezeho nkuko ushaka ibyo byose rero ugomba kubihindura muri wowe kugira ngo ubashe kuba umuntu wuzuye rero uyu mubiri ukorana n'ibitekerezo ibi bitekerezo ari wo mutima bikabasha kunaniza wa muntu w'imbere ariko uyu muntu w'imbere yo yuzuye abasha kugera
ku kigero gikwiriye. Uyu muntu yumbere yuzuye ari umwuka wera abasha kuyobora ibyo bintu byose akabasha kimwe kizamutse abasha gucubya ikindi. Iyo kindi kitannye mwuka wera abasha kumanura. Rero uyu mwuka niwo ijambo ry'Imana ribwira kuko namara kuba ukwiriye azabasha gutegeka ibyo bice byose. Rero uhinduke wo nkurikiye ndashoje kansoreze kuri iki cyanditswe cyo muri Yesaya ya 60 ku murongo waho wa mbere. Haravuga ngo dore umwijima uzatwikira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga. Ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho. Haleluya. Ubwiza bwe buzakugaragaraho. Hari umwijima, hari icuraburindi ritwikiriye umuntu wese ukiyoborwa n'ibi bice uko ari bibiri by'umutima n'iki n'umubiri. Ariko umucyo uzakurasira. Umucyo nukurasira uzamenya ukuri, kandi umenye ukuri kuri kuzakubatura, kuzagukura muri ibyo byose ucamo. Rero Imana amahoro ikugire neza, wanuneza amatwi. Imana amahoro iguhe kutebarwa n'umubiri. Imana amahoro iguhe kugira ngo ibintu byose urebe ariko ntutindeyo, utekereze ariko ntutindeyo, byose nubona ikina nta gisubizo ubonye wiragize Imana, ubyereke Imana, Imana yo izabikora. Imana amahoro ibahe umugisha. Shalom, shalom.